abagabo bakwiye kumenya ko umugore yasa neza agaragara neza, ahubwo wenda bishobora kuba ari byaba mu bushobozi, akaba avuga ati uyu mugore azajyanye akabitanu bya buri cyumweru byo gukoresha make-up, ntago byakunda rwose. Akaba yamubwira ati sheri wanjye, iyo mbona usa gutya mbona ari byo byiza bikubereye rwose. Ariko akaba ari n'undi umubwira ati reka ntago byakunda rwose, wansanze nisiga make-up, ntago rero wahita ubinkuraho. Nkanjye rwose byagorana, ndakurahiye. Mu minota umugabo wanjye tuzaba turi kwitegura tugiye ahantu, agomba kunsigira iminota yo kwitera iki make-up. Murakoze, amazina yanjye nitwa Uwase Alice. Izina Uwase ngewe buriya ko ndifata, ntekereza ko cyane ndi umwana w'imfura, ntekereza ko navutse nkunzwe ndi uwa mbere, bikaba ngombwa ko papa avuga ko nduwe koko. Nibyo, yego usa na so, ni byiza kandi koko mu Kinyarwanda bahakunda umwana ngo yavutse asa na se, bigira uko bigira umuryango. Kwishimira Uwase. Murakoze cyane, nanjye ndabishimiye. Yego, ndabona wasakuje uburyo butamenyerewe. Yego, nose Uwase, amakuru ubundi y'agace ka Butare, tukubona twagusanze uri Butare, ngo tatubwira yenda byinshi bijyanye naho ariko se amakuru y'Butare ubundi ameze ati? Butare ntago nayivukiyemo. Ariko urahaba, ibya kera se turabishaka. By'abakecuru byo kuza no munsi. Ntago nayivukiyemo ariko ndahaba, ndahatuye, mbona ari heza. Ko iminsi igenda iba myinshi mpari, mbona hagenda kuba hambera heza cyane. Harya umuntu ashaka gusohokera Butare yasohokera he? Buriya ni kuri Hotel Credo, niho nagiye, ndavuga aho nagiye. Yego, nkubaje hano abantu basohokera kugira ngo dukomoze ku byo tugiye kuvugaho none aha ngaha. Uri umwe mu bantu bafite imirimo bikorera ku giti cyabo, bakonamo amafaranga menshi cyane, nduzi usa n'abazungu n'ubundi amafaranga urayafite, sibyo? Nuko wasanga uri agasabo ku mafaranga urayafite. Yego, amafaranga aboneka abantu bakoze bakikorera bakabona amafaranga menshi, amafaranga aragusumba. Iyo amafaranga utereka umusatsi, ubundi inzara ubu ngubu ndenda kurebaho, ariko amafaranga wowe yakura hehe? Amafaranga yanjye nkorera nyakura mu myuga nize, mu mwuga, reka ndi kwigira myinshi, ni umwuga nize niyo nkoramo amafaranga. Umwuga rero ukaba uwuhe? Designing ubwiza bwo ku ruhu bw'abari n'abategarugori. Harya nibo bita aba make-up artist. Make-up artist. Ukurikije ako kazi uburyo gakoramo, nari nkomoje ko abantu basohokera ahantu runaka basa neza, ubundi kuki abantu bagomba gusa neza? Gusa neza mbifata nk'umuco. Iyo umuntu asa neza, agaragara neza, biba ari byiza. Nyiri umuntu asa neza agaragara neza. Nk'uko usa cyangwa nk'uko usa? Nk'uko usa nabwo ndagaragara neza rwose. Urumva watwise? Natwitse. Watwitse. Yego, gusa neza ni umuco, n'abo tuzi bazi gukabya cyane ngo abakongomani abasaperi. Ngiye ntekereza yuko gusa neza nk'uko haryo ufite ikimero Imana yakuremanye, cyangwa se ukeneye kunganira ubwiza Imana yaguhaye, nawe urabwunganira cyangwa unganira ubwiza Imana yahaye abantu? Ntabeshye, ndunganira. Yego, muri makeya noneho tubwira mu buryo busa nkaho buri vaste, buryo ugiye kwiga ikintu runaka gushishikariza kukiga, kugira icyo wakuramo n'impamvu abantu bagikeneye. Ku bwa ruhande hari abantu batazi amakuru yijyanye n'akazi umuntu abakora, kuki umuntu agomba kugana make-up artist? Make-up ni ubwiza bwiyongera ku bw'umuntu aba afite. Yego, make-up ni ubwiza bwiyongera ku bw'umuntu aba afite. yego. Cyangwa se make-up ni ugukosora ubwiza umuntu asanganywe? Oya, burunganira, buza bwunganira ubwo afite. Yego,
mu Rwanda rero hari byinshi biri kudufasha kumera neza mu rubyiruko, hari imyidagaduro, hari ibigo bifungura gusana amenyo akajya ku murongo, arakora chirurgie esthétique umuntu akamuha amabuno wanyuma Nyashi. nasi zikarugorowinga, ariko hari n'abandi bantu bafite ukuntu ngo basiga uruhu rugasa neza, ukuntu umuntu yakayobe akamuhindura nk'akayumbu Neza. Kotsotsoye kameze neza. cyangwa nyirabukara ukamugira akayobe k'umwakaka Gasa n'akanyange. asa n'akanyange ka kandi kera de. Yego, makeup ni ibintu mpamya yuko abantu benshi badafite amakuru bitewe n'uko ababikora hari igihe babikora babikabiriza, abandi se bakabyoroshya, ariko se ubundi kuki tugomba kujya gushaka makeup? Makeup rero buriya umuntu biterwa nyine n'imiterere ye. Hari abantu batakunda makeup, ariko hari umuntu uvuga nti njyewe afite ibirori ngiyemo runaka, kuntu umeze ndabona hiyongereyeho makeup byarushaho kuba byiza, akaza ukayimusiga bikagenda neza. Kaza ukayimusiga. Yego, iyo umusize agenda asa uko abyifuza, yenda se bitewe no kujyanisha birashoboka, ariko se ubundi njyewe nk'ubu nje ndi umugabo wansiga makeup? Yego, n'abagabo ndabasiga. Oya se kandi Njya mbasiga rwose, ngiye mu gushutinga indirimbo nka data cyane rwose ndabasiga. abagabo Cyane. kono nje n'ujya bari gusasira. Abagabo rwose byakunda. Ambwira uwo muzi ute iyo umugabo akwicaye imbere uri kumusiga makeup? Nibihe byumva yumvamo? Numva bishimishije kuko abambwira ati ni wowe uzi ibimbera ndebera. Ariko abagore bo rwose Abagore bo rwose mbikora nk'akazi bigahita bigenda neza. Kuko nkareba mu maso uko hameze, nkareba imyambaro yambaye, nkambwira ati se nkujyanishirize n'agashati cyangwa nkujyanishirije n'agapantaro, ishakoshi se, akambwira ati wowe nkorera ibimbereye, akaba numbwira ati jyanisha naho. Nese nk'iyo umuntu akugusabye ibyo ubona bidashoboka bati nkurikije ukuntu usa nagusiga ingunguru yabyo yose. Oya, yego hari umuntu uza ukabona rwose biri kure pe, ukabona bwa bwiza ugiye kumwongerera nta buhari, ariko ukagerageza aho kugira ngo umushyireho. Umuntu ari umuntu wo muri Sudani nigeze gusiga, ufite igikara nyine kimwe cya danje, agakara kabisi, kanoze. Noneho ndabureba ndavuga si uyu mukiriya wanjye kuko sindi bumushyiraho foundation pe, ndabanza ndamwigisha ahita ngira ni nta kibazo, nimba ubona biza kuba nabi we ndebera ibimbereye, kandi naramusize rwose bigenda neza, agenda yishimye. ubuza agakara ngo hari umuntu ngo uri igikara ku buryo iyo utangiye kwira abantu bamugonga babona ari inzira yibereye aho ngaho. Ushobora kuba wamubonera nko ku menyo gusa seti. Yewe, tugatse inyuma rero, ubundi makeup igira amafaranga? Zirayagira. Uramaze? Ndaguha. Uratanga? Nzaguha. Usanzwe utanga amafaranga se? Ndayatanga rwose. Amafaranga rega abereyeho gufashanya abantu no kuyarya. Yego, muri rusange rero hari igihe abantu bavuga bati nshatse akarimo k'amaboko nagana yenda si imyuga yo gukoresha amaboko nyine, ariko nkeka ko ibingibi bitase imbaraga nyinshi cyane. Twabishyira muri cadre y'abakunda ubunebwe cyangwa nabavumbuye ikirombe cyayinjiza menshi ku buryo bw'ibanga? Baba we, aka ntago ari akazi k'abanebwe. Yehehe, reka ujemo rwose uzi ko uri umunebwe, umenye ko nyine ubwo kakubayeho. Biragoye. Yego, rero dusubira inyuma gatoya tukabijya kuri business yawe, kuko bikora nka profession, ufite ibikoresho byinshi cyane twabigeretse abantu cyangwa se abana bakongera kubireba, ufite n'uburyo ukoramo ari ukwideplasa cyangwa se gusanga abakiriya bawe. Ubundi wowe umwihariko wawe uwuhe mu gukora makeup? Umwihariko wanjye gukora makeup ku buryo uvuga ute aka kantu cyane ugiye kukavuga n'ugiye kumena ibanga cyangwa harimo akantu uvuga ati aka ngaka ndabizi neza ko ni akantu nihariye gashingiye mu bikorwa cyangwa se mu kimwe mu ko nakira abantu, akawe umva uti aka ntaho akageraho n'akahe? Eh. Ni ka ese? Oya.
rero aho ngaho nahita asubira inyuma sibyo nk'abakiriya banjye ikintu bankundira nzi gukora nyine nubwo ari ibya rusange nzi ko nsiga neza nyine ikigohe ngikora neza cyane iyo maze kugikora ahita ambwira ati ushaka wanandekera aho nkigendera njya ngenda ahantu hatandukanye nk'ubu ngubu na Nyaruguru cyangwa se Gisagara nta mugeni wagenda gukora ubukwe atisize rwose biri kugenda bigira indi ntera nyine abantu barushaho kubisobanukirwa bakamenya akamaro kabyo bakamenya ko ayo mafoto aba atazagaruka barabikunda cyane bavuga ati ntago nzongera kujya kwambara iyi kanzu ngomba guhamagara mu make-up akaza akansiga ngasa neza make-up artist nose ko nuvuze uturere tw'icyaro gusa nawe uri umusitari w'icyaro nuko njyayo ntabwo ujyambuka se ujya hamwe hari amazu maremare ngo urebe ko byifashe naho ndahajya mperuka yo vuba rwose rero ako ngako si inyuma gatoya ni nk'iki ubona abagabo bibeshya kuri make-up kubera ko abagore benshi bakunda gupfa n'abagabo cyangwa se ngo arasiga inzara arasiga mu maso aragura biki n'ibiki bidashira abagabo ni nk'iki bakwiye kumenya kuri make-up sessions abagabo bakwiye kumenya ko umugore yasa neza agaragara neza ahubwo wenda bishobora kuba ari byaba mu bushobozi akaba avuga ati uyu mugore azajyanye akabitanu bya buri cyumweru byo gukoresha make-up ntago byakunda rwose akaba yamubwira ati sheri wanjye iyo mbona usa gutya mbona ari byo byiza bikubereye rwose ariko akaba ari n'undi umubwira ati reka ntago byakunda rwose wansanze nisiga make-up ntago rero wahita ubinkuraho nkanjye rwose byagorana ndakurahiye mu minota umugabo wanjye tuzaba turi kwitegura tugiye ahantu agomba kunsigira iminota yo kwitera iki make-up namujya inyuma rwose meze njagaraye reka agomba kubimenya akabyakira kanzu gasayidira isura cyane cyane ko rwose abimenyere nyine abimenye ariko bizajya bigenda rwose rero muri make hari igihe usanga aka make-up nyine ko gusayidira isura se nta kuntu kaba gashuka abagabo gushaka abagore atari beza kanashaka bese kubera utuntu yisiga cyane rwose nose tubigumisheho twazi make-up twazigumishaho rwose kagira inkuru rero ni gute ako ka make-up gashobora gutuma umugabo yibeshya ko ubwiza bw'umugore akana aramushaka ajyanye gahunda igitego rero wenda bibaho ushobora kwisiga make-up nko mu masaha nimugoroba muri weekend ugiye kwisohokera ahantu rwose uri umukobwa ukunda kwiryohereza ugiye mu ka weekend uhuye n'umujamu ubwiza bwawe buramukuruye yego muragiye wenda biba ngombwa kuza koga mu gitondo agakubitwa n'inkuba ariko se ko mukabyara usibye kwenda ugacishijemo urasohotse uhuye n'umujamu ijoro rimwe pafu none se ubwo ntago njya kure naho bigeze se naho bigeze ngo iki naho bigeze se nawe se pafu oya ntago urapafura inshuti zawe zakubwiye ko ariko bigenda njyewe hari n'umuntu wigeze kumpa ubuhamya arambwira ati se bwa bukwe twatashye uzi ko wa muntu mu gitondo nagiye iwe nkamuyoberwa ariko niba wari wamusize ntabwo ari njyewe nanjye nawe nabutashye we ubwo nyine ariko yishirishijeho utuntu umaze koga rwose umuntu ashobora guhita yikanga ariko nizere ko umugabo we yari abizi no mbere y'igihe yuko yari abizi nyine nicyo kizi nyine ubundi ubwo ukwiye kwiyereka umuntu hakiri kare ubwo nyine uko akusanze niko nyine bizaguma ku buryo wanakwitera iyo make-up ntigire ikintu imuhungabanya kandi ko hari n'aho utayitera hari n'aho utayitera ndetse ari se wayihetera oya make-up ntabwo bikunda ntabwo byakunda mu maso gusa irahari yihariye itari hari icyo ubizi hose nabyo mwarabyize cyangwa mwagarukiye aho ngaho naba ngiye mwagarukiye mu maso gusa
ntabwo mbizi ibyo ngibyo birananiye pe. ariko urabizi ko ihari. nizere ko namaze gutera akatera. Yego. rero tugana ku musozo, byanze kunze abakiriya bawe n'umunsi baraza kwishima pe. cyane rwose bishimye. ntabwo barazi ko umu service provider wawe ari umusitari. ntibantererane. yego. ubundi wakushaka yakubona hehe cyangwa se mu kimwe uvugirwa nande? uwanshaka mbere na mbere kontakiti zanjye jya kuzivugira se ku mugaragaro tujya twivugariza amakuru. nta kibazo rwose, nta kintu byantwara. urayatanga se? wa mugoroba umwe? wenda mu buryo bw'ahantu nkorera umuntu ashobora no kuba ari i Kigali, ari i Musanze, ari Nyagatare, ari za Kirehe, akabona ibyanjye nkorera yarabikunze ariko akaba abona ahantu salo iri nkoreramo atabasha kuhagera. ahubwo nimero ni ngombwa, kampamagara rwose, mbikora nk'akazi rwose. ndara noze niteguye. akarenge warakogeje? narakogeje rwose. u Rwanda rwose wararwuzuye. Okay, that's great. You can speak out, tubwire namba yawe ya telefone ku buryo wagushaka kubonaho, cyangwa se location niba wa mugani uri byose hose, ubwo telefone umuntu yagushakaho ni iyihe? telefone umuntu yashakaho ni 079 25 60 66. Okay, 079 25 25 60 66 nanone 6. Uwase Alice Artist Makeup. bivuze ngo n'udufaranga aho ngaho tujyaho irabara muri mobile money cyane rwose. Uwase Alice ni nawe wishyuriza. nawe wishyuriza. ni nawe nishyurizaho rwose. yego, ni kwa hiyanjye ukajya wishyuriza ku yanjye, ndaguha akamomo code ujya wohereza amafaranga. hari ikibazo se? amafaranga arahari, nta kibazo. Okay, thank you so much. wakoze cyane. namwe murakoze. yakoze kutuganirira, by'umwihariko inshuti zacu zari zikuzi n'izitari zikuzi. ibyo dukora ni ibintu byaguka cyane, by'umwihariko mu buryo bw'ubugeni. Makeup ni ikintu kinini cyane, kinini cyane. kuri stage ntiwahajya, mu biro byawe ntabwo byagenda neza, n'umukunzi wawe ntiyakubona neza. nk'uko wambara imyenda myiza no kwita ku ruhu rwawe, ukirinda izuba, ukagenda usa neza mu biro byawe uwaciye aho bakora makeup. turagushimiye cyane rero kubwo makuru twongereye y'ingenzi, cyane cyane ku bagabo. nyine hari tuba tuzi ngo abagabo gutunga abagore ni ukubaganiriza gusa, ariko no kubaha umwanya wo kwitaho ni iby'ingenzi. yo cyane rwose pe. uwawe nyine agomba tubabarire sheri wanjye rwose, ugomba kumenya ko zare yitera makeup. 30 kugira ngo ubanze wipumapume use neza. nipumapume soke meze neza. ubundi imvura nibanyagira azajyamo umutaka. yego. turagushimiye rero, ugira umugoroba mwiza, ibihe byose bikubera byiza, n'amafaranga umuyagwize, ugwize amafaranga rwose, ujye uduhaho. amen ndayakiriye rwose. kandi rwose n'abantu bawe bakomeze kugane, by'umwihariko umubare munini yiyongere, bitewe n'uko ibyo ukora biza umwihariko munini cyane. ndumva nanjye nishimiye kubana nawe. urakoze cyane. ciao ciao. Imana ibamugisha.